Abantu, hagati ya Bruce Melody na The Ben, hazaze nde mu kirori cyanjye? 0-0. Ngo 0-0 iki? Ibaze baje mu kirori cyanjye du. Yesu, nahita mvuga ati: "Mana yanjye, nta hantu utakura umuntu." Ibaze bagafata imodoka tugiye mu kirori cya Joyeuse we. Oh my God, Yesu tumba we. Ibaze du, ibaze we, ibaze, ibaze. Yesu we. Shawurirya, shawurirya. Dumba, ntabwo ari ukwiga, biri sérieux. Ibaze baje. Oh my, ngo oh my goodness. Oh my goodness, ibaze baje. Kangeke. Oh my goodness, ibaze baje. Dumba, iyo mbonye Dumba mba numva ari iby'agaciro. Joyeuse, reba neza iyo simukadi itari muri phone, message zigenda zizaga. Ubwo ziragenda ziza, ntawamenya. Gusa nyine umuntu wese wankandiye akanyenyeri yumve ko mushimira, ndamushimira cyane rwose, kubera yuko ntacyo nakoze cyatuma umpa amafaranga yawe. Ni kubw'umutima wawe n'impuhwe zawe ugira, kubw'umutima Imana yagushizemo. Kandi na Dumba kuba aba yanzamuye kuri live yiwe nawe ni iby'agaciro, ni iby'agaciro cyane, kuko hari abantu bifuza kuzamuka kuri live yiwe bakabura ayo mahirwe. Ariko ndagushimira Dumba, nshimira abakunzi bawe, by'umwihariko nkashimira Imana ko iba yabasizemo uwo mutima wo kumfasha. Imana ijye ibaha umugisha mwinshi cyane, kubera ko munkorera ibintu ubwanjye ntabasha kwikorera. Abantu bankorera icyo ntabasha kwikorera. Abantu, Imana yarakoze kubama. Njya nshimira Imana ko Imana yamaye abantu. Hari umuntu ujya unyiyemeraho, wajyaga unyiyemeraho, akambwira ngo: "Joyeuse, iwacu turi abakire." Kuba muri abakire mudafite abantu, umuntu ni umuntu, abantu nibo baguha ibyo bintu ubutunzi. Ariko mu by'ukuri ndabashimiye bimvuye ku mutima. Imana ibahe umugisha. Muzaze no mu kirori cyanjye, abankunda. Ariko cyane cyane ndashaka Dumba mfashe mu kirori cyanjye, hazaza abasitari bazavuge ibyo bahabonye, kuko ikirori cyanjye kiri gutegurwa na Mama Saniruti. N'umwuko nabibabwiye, naramubwiye ni ngewe ikirori yarambajije, mubwiye ngo kubera ko abizi ko nzakomezwa, arambaza se ngo ikirori cyawe kizabera hehe tutaragipanga. Namubwira rero ikirori cyanjye ntabwo kizaba, nzakomezwa nitahire mu rugo. Guserebura nzaba nserebura nyuma, nzajya kugikorera iwacu mu kwa kabiri. Arambwira ngo ntabwo wakoresha ikirori, kuko mabwa n'ukaresitiya ntabwo nakoresheje ikirori, naratashye, nagiye mabwa ukaresitiya, ndatanjya mu rugo. Ubwo rero ahita ambwira ati: "Uri umwana wanjye, ikirori kizabera mu rugo, tuzategura ibintu byose, utumire abantu bawe baze muserebure ikirori cyawe." Ni ukuri ndabashimiye bivuye ku mutima, Imana ibahe umugisha mwese. Ni abahe basitari ushaka ko twagerageza tukareba niba baza? Vuga abasitari nk'amazina atanu. Masitari, abasitari nk'amazina atanu. Amazina atanu, ukavuga ati abadu aba ubambwiye kabisa, ubambwiriye bakabaho, ngiye ikirori cyanjye kizaba kigiyemo. Juno. Juno ni uwa mbere. Keza. Keza wowe. Keza Terisite, uramuzi? So, uramuzi. Impamvu mvuze Keza, Keza yaramfashije, Keza yaramfashije. Harya sinakweretse ko furari yanguriye? Narayikweretse. Yakubwiye couvre-lit? Yanguriye couvre-lit. Iri he? Yaragiye arayigura, arayohereza. Ibaze ko ntaranayikura mu ishashi. Reka Iri he? kanyikwereke. Yizane. Kanyizane. Ndavuga Keza. Neza na Dumba we. Umva, ngiye kuyizana nyimanura ubundi. Uriho urayibona? Ndayireba, yifungure, yikuremo, ushobora kuba yaraguhangitse. Dumba we, ngiye kubifungura kuko Mana yanjye. Ndamuzi, ntabwo mwizera. Ntabwo unyizera? Ntabwo nizera Keza, ushobora kuba yaguhangitse. Do, si ngiyi, iyi ni kuvure, irahumura kuba ishaho, uzi ko nihumura? Ni kuvureri ya danger, uri kuyibona? Uwo ni Keza Felix. Wayibonye? Wayivuze. Yes, yaragiye arayigura, noneho arayohereza, ayihereza umumotari, arayohereza, yishyura n'umumotari wayizanye. Ko ntashakaga gukunda Keza? Keza mukunde, Keza ni kadukomeze. Ubwo amajije kuvuga igura, ubwo nashakaga kuvuga maje kuvuga abasitari babiri, uwa gatatu bamwita Marina, ndi umufana we. Uwa gatatu ni Marina. So dufite Juno, dufite Keza, dufite Marina. Yego, harabura babiri. Nke hasigaye babiri, abo nibo basitari ushaka kugira ngo baze mu kirori cyawe? Harabura babiri. Marina, Keza, Juno, batatu, barabura babiri, okay. Harabura babiri, ndumva ndi bujye kureba, ndumva ndi bujye abandi wenda bo bazabinyemerera kuza. Ndumva ndi bujye kureba, ubu ngiye kureba mu bakinnyi, yego, na buri kantu agomba kuba ahari, na DJ Brian. Brian ntabwo ari mu gihugu, yahunze. Habaye iki se kandi? Habaye iki? Brian ngo yahunze. Okay, nta kibazo. Impamvu numva nshaka buri kantu ni uko ari wowe wakoze intebe tuzicaraho. Buri kantu niwe wakoze intebe muzicaraho? Intebe tuzicaraho zaguriwe muri kampani ya buri kantu. Reka reka. Yego. Je. Karame. Buri kantu urimo uramushiriramo igiturire, ntacyo azaba arimo. Brian yahunze, ndacyakeneye abasitari babiri. Urumva ko buri kantu ari ruswa? Ma abandi basitari babiri ukeneye, udashaka ko babura. Ndashaka ko babura. Rega ndi kukubwira, sibyo? Ubuse reka nkubwire. None se nimbivuga ntabwo ndaba nipashe murefu? Bivuge, ntawe mwima hari. Ndabizi ko ikintu cyose nifuza uzakinkorera. Njyewe? Ndashaka Bruce Melody. Ushaka? Bruce Melody. Ushaka ko Bruce Melody aza he? Mu kirori cyane. The Ben we wamwanze? The Ben rega nawe ntabwo aba mu Rwanda, ndabizi. The Ben apu, The Ben atuye hariya Kabeza. Hugo. Hagati ya Bruce Melody na The Ben, basi uza ibaze, ariko basi. Baza abantu ati hagati ya Bruce Melody na The Ben hazaze nde? Urebe ibyo bakubwira. Abantu, hagati ya Bruce Melody na The Ben hazaze nde mu kirori cyanjye? 0-0. Ngo 0-0 iki? Ibaze baje mu kirori cyanjye du! Yesu, nahita mvuga ati: "Mana yanjye, nta hantu utakura umuntu." Ibaze du, ibaze we, ibaze, ibaze. Yesu we! Shawurirya, shawurirya. Dumba, ntago ari ukwirya, biri sérieux. Ibaze baje. Oh my, ngo oh my goodness. Oh my goodness, ibaze baje. Kangeke. Oh my goodness, ibaze baje. Ready, reka nkubwire, reka nkubwire. Uzi irindi Ni zina? Joyeuse. Ubu uzi irindi zina rya Beni? Bamwita one of a kind. Vuga ngo one of a kind. One of a kind. One of a kind. Harya ntabwo ari we witwa 001? Uwo ni Bruce Melody. None se ubwo The Ben we yitwa 2221? Iyo ukaba uyikuye he? 2221 uyikuye he? None se Bruce Melody we yitwa 001, ubwo The Ben nawe ni 221. Oya, oya, buretse gatoya. 001 ni Bruce Melody, The Ben yitwa 2221. 2221 uyikura he? Wambabari ukambwira aho 221, mbwira aho 221 uyikura kwanza. Like mbwira aho uyikura byonyine, ndashaka kubanza guseka. Nyine ndicaye nyine numva niko ashobora kuba yitwa. Urumva wowe, urumva ikitari 001 ari 221, sibyo? Yego. Niba atari 001 ni 221. Yego. None 221 ivahe? Bihuriye he? Nyine urumva 001 bivugitse neza, 2221 nabyo bivugitse neza. Rero ugiye mu mibare wasanga 2221 aribyo bivugitse neza. Nubaho. Ndumva nawe ukiri guseka. Ah, Joyeux, sha unkorera umunsi, unkorera umunsi. Ufite intoki nziza Joyeux, bari barakubwira ko ufite inzozi nziza. Yes. Joyeux. Of course, ngira intoki nziza. Ese mwari muzi ko mama Saniruti yambwiye ko ejo azansuka, azansukisha? Ariko se mama Samiruti nawe, mama Samiruti, ko ushaka kumunkundisha? Kunda mama Samiruti. Yarambwiye ngo azankisha. Nkundishije abantu bose, ndaza kuzana unkundishije abantu bose. Cyane. Ubu rero Joyeux, ibyo bintu nibirangira turaza hano tuze kugushakira umugabo, tururakuze. Oya. Ndakuze. Ntabwo nazi ko ari wowe wambwira ko nkuze, ushatse kumbwira ko nshaje. Biratandukanye.